vida. Aleluia, Shimamana. Wa house of worship turabashimira imana baho mugisha noneho cyane cyane nejejwe no kuba mu gitondo cya mama mama mubona ko bacu bagiye gucuranga yavuze ngo uyu munsi arambira umucuranzi ariko nabyo ni byiza nukuri aba mama ni abantu bakomeye cyane wabyemera utabyemera aba mama ni abantu bakomeye aba mama. Yes. Mukomeze muture nta kibazo. Ndavuga nti umuntu ushobora kwihanganira igise cy'umwana. Namukurimo. Nokore. Kandi ndabizi neza ko bagabo we na simbizi akuzamo nako bitopfa kubashobokera. Hari inkuru umwe numvishe kuri radio. Mugwe muture. Shakuri bamwarangije numvise inkuru imwe kuri radio baravuga ngo abagabo bahantu hamwe mu gihugu kimwe ngo baravuze ngo bagure ngo bazabakabuza ati bakore muzamwishungereza mwebwe mwamara gutwitangire kwe mukabona muryo ati muzamukabya none mwanze munsi wo kubyara ngo ubigise muzamukabya uba warebigise buruta ubw'ibindi bintu ubwo kubereke none ngo baravuga ati noneho kugira ngo twumve nk'ubukeya nimudutere ibise abagabo basaba ko abanawo ngo umve ububare bw'ibise bukeya ngo barabatera ariko nyine byakurikiyeho biteye agahinda mu by'ukuri rero mu yandi magambo abagore muri abantu bakomeye cyane kandi bishoboka muzamura mutegura bino bintu kuko ni ibintu byiza mwihanganira ibintu byinshi umugore ni umuntu wenyine ushobora gukora imirimo myinshi icyarimwe ashobora konsa ari gutegura icyayi cy'umugabo ari gupasiriza bose akabikora rimwe ariko sinzi ko abagabo babishobora rero abagore twikomera amashyi cyane turi abantu bakomeye cyane haleluya rero turabashima imana ibahe umugisha ndizera ko mwarangije nitwa Chance nitwa Ben tugize umuryango wa house of worship niko twiyemeje akantu gato namwunganiraho turashimira gisubizo umunsi twaririmbye mbere bwa mbere nka house of worship ni muri konseri ya gisubizo nibo baduhaye nibo badushize hanze nibo ba muri make muri ababyeyi nimwe mwatubyaye ntabwo tuzabyibagirwa indirimbo ngiye kuririmba hari umuntu wambaje ngo se ijambo ubwiru ni iki kuko hari igihe abantu benshi baba batabumva ijambo bigatuma indirimbo yose utabasha kuyumva kubera ko utumvise ijambo rimwe rero ubwiru ngiye kuvuga hano
nigihe imana yemeye kuba umuntu nico gusa umva kubwira une mvuga ngubwira umva ko aregihe imana yemeye kuba umuntu haleluya muzamara bako duhe imana ico bahero cyo ni ikintu gikomeye cyane kuba imana yemeye kuba umuntu nico kintu gikomeye niho kwizera kwacu gushingira Wabikoze
Imana ibahe umugisha. Golgotha. Golgotha, Imana ibahe umugisha. Wabambiye umukiza. Shima Yesu. Shangari kome,
izina rya Yesu umuntu wese kwiyambaza akubone mana nta na kimwe kikunanira Jehova mwami we nta na kimwe wibuka mana abantu batarabona urubyaro mana we ndakwingize mana yaje we ayi nta na kimwe